Mubigezeho nibyo, murakomeje, ariko urugamba navuga ngo ni rwo noneho rugitangira. Muhise mujya mu itsinda rimwe, muzahura na Nigeria ku mukino ukurikiraho. Nta koba mugize ko Nigeria usanga muri development iri imbere cyane kurusha u Nta Rwanda? koba dufite, kuko natwe ubu abana bacu batugaragaje ko development bayirimo neza, kuko niba barebye neza twaba dufitemo abantu umunani mu ikipe imwe, abana bitoreza hamwe bari muri competition D1. Bivuga ngo development n'ubundi natwe twarayitangiye, twaranayigejeje kure. Bivuga ngo barakomerezaho n'ubundi, barakomeza imyitozo, baracyafite umukino umwe wo kurangiza saison, ariko bazabona pre-season no gutegura nk'ikipe y'igihugu. Umutoza uhoraho arahari ugomba kubafasha muri byose. Nta bwoba dufite rero, twiteguye rwose ko tuzakina na Nigeria, nubwo tuzi ko ifite development iri imbere, iri avancé. Bafite n'ikipe ikomeye y'abagore twakinnye na 2014. Nayo twanagiyeyo baradutsinze, banaturusha, ariko muri development burya abana bo ku myaka ingana bose babatoje neza, bakina neza, ku buryo nta bwoba dufite bwo kuba twahura n'ikipe y'igikoko nka Nigeria, kuko natwe development tuyirimo neza kandi tuyigeze kure. Namwe wabibonyesheje amaso yanyu, namwe abonye ko Bimeze barafite umupira neza. mwiza, barawutambaza neza, baracenga, barahezanya, baraziranye. Nta mupira wagize upfa ubusa n'umwe, wabibonye.